Dore ya tariki iratashye, mu makanya nseruke none nsusurutsa abaraha bose, nseka cyane nsanze inshuti mu gitaramo nk'iki ngiki. Dore igitaramo nkaba umutaramyi, dore abataramyi mu gitaramo bataramiye nyir'igitekerezo watekereje ku rukundo akarukungahaza mukundwa. Tuti ibikundanye murajyana, nimujyane bishyire kera, mushire intimba n'agahinda, shema ry'ababyeyi babaha impundu, muzabyare mushyire imugongo. Hungu na kobwa mu rugo rwanyu babahembe muhembuke, gusubirayo nta mahwa bibaranga, sheri na shushu muzabihorane. Nkebutse hirya ndatangara, mbona umusore araseka cyane ati ceceka shahu ntago ubizi, icyaguhuka buri nkanjye wicaranye n'iyi nyange, abahari bose baseka bose, amashyi menshi ndetse n'impundi mu mpeko n'ingoma nziza, ibineza neza byabarenze bintera gushima Imana. Uyu musore uyu mureba yajyaga yicara ubwo agatuza agakomanga umutima cyane, ari mu mushinga wo kurushinga, shyigikiriza isengesho ti yewe Mana isumba byose, rurema bintu rurema abantu, ukabaremera babakwiye, uzampa umugore uruta abandi, mbavu nziza mibavu myiza, usenga neza adasiribanga, useka neza nka sheri wanjye, utemba itoto ari nk'abatoya, ari nk'umutako imbere yanjye, unkwiye neza nikwije. Uwiteka ubwo ntiyatinze ati ndakumva mwana wanjye, sinirengagiza abanjye, ahubwo nari ndimo gufunga kado nziza nakugeneye. Uyu mukobwa ni kado yawe, nguyu umufasha ugukwiye, nguyu uwo muzabana iteka, mugahuza mudahuzagurika, mukabana mutababana. Kebuka umureba ateye neza, aratoshye kumwe ubishaka, atashye umutima we wamukunze n'ishyushyu ryo gushyikira ibyiza, njye ndabona ari umutembashyushyu, bwiza rwose aburusha bose, ubwuzu bwiwe buragukwiye, umuhoza wabariza bose, wowe barusha intambwe ni wowe umukwiye, uramutsindiye ngo mubane. Musore asenga byari mu gihe yajyaga aryama agasinzira, maze akarota batembe karenge ku kandi bateta cyane, akibaza niba bazabana, ubwo agatwarwa akagana inganza, akamera nk'umureba neza, imivugo myiza akayimumanuka. Ati icyangira umusizi nagusiga nasusumira, icyangira rugaba nakugabira isi n'ijuru, icyangira nk'umutunzi nagutungisha amata gusa, cyangira nk'impano nakwiha wese wese, cyangira nk'umubaji nakubaza uko usa neza, cyangira nk'umutako ugutatse iteka ryose, cyangira nk'umutwazi nagutwara iyo kure cyane, mahirwe nuko ari umukunzi muzabana iteka ryose. Ntibikiri inzozi biratashye, uko wajyaga ubimanuka neza zaba ariko uzabigenza uko mwakiriye none muzabihorana iteka ryose. Ariko Imana ni umuhanga, uyu mukobwa yajyaga asenga asiragira masengesho ngo ahahurire n'umuhuza, akubise amaso masoso meza, arashananaza arashakamba yishimiye ikamba abonye. Arasezera ashyira kera nyina wabo na nyirasenge, za mpano z'impanuro arazihabwa uko bikwiye, impeta iheka urugori rwera. Ti bayi bayi bari twareranwe, ubu ngiye kurera abanjye, bayi bayi imbeho yewe imbehe yawe irubama none, bayi bayi bukumi bwanjye, uyu munsi ndarara iwanjye, ngiye kuba umubyeyi nanjye. Nguma inganzo sinabinganzwa nishimwa Mana nyirugushimwa, burya urasezeranye ugasohoza wasezeranyije, hano umwana ntiwamuhana umuhasamwe, Burahamu muha urubyaro, Sara araseka by'ikirenga, none natwe turagushimye, none natwe turagushimye. Umukobwa umuhaye umugabo mwiza, uyu musore uramunejeje, tugukomeye amashyi n'impundu, ushimwa Mana nyirugushimwa, turagushimiye twese, shimwa Mana turagushimye.